tubahaye ikaze mu gice cya gatandatu cy'inkuru ndende ubuzima bwanjye, inkuru mukurikira kuri Imbaduko TV igizwe n'ibice 50. Ni inkuru iryoshye mukwiye gukurikira. Ibi rero bikaba byakorohera igihe cyose wamaze gukanda subscribe kuri Imbaduko TV, kuko buri kiganiro cyose dushyizeho uhita umenyeshwa ko cyagiyeho. Niba kandi utarabikora, akaniko kanya reba aho ngaho hasi urebe aho hantu hari akantu gatukura kanditsemo ijambo subscribe, ugakandeho ukande no kwiyonzogera kugira ngo iyi nkuru byose ibice uko ari 50 ntihazagire na kimwe kigucika. Hinjiye umugore wari wambaye neza. Billy akomeza kugira ubwoba ndetse asubira inyuma yanga guhuza amaso nawe. Wa mugore ahita avuga, we mbega kajagari hano Billy, nta soni mu rugo hagize isibaniro? Wagira ngo nta bwenge ugira bwo gushyira ibintu ku murongo. Muri ako kanya nahise menya ko umugore ashobora kuba ari mushiki we. Mu gihe nkibyibaza, we uriya se nawe ari muri bagenzi bawe? Billy, uriya se? Uriya nyine ni umusore dusigaye tubana. We nabonye uwo mugore abyakiriye neza ndiruhutsa. Ibyo ari byo byose ashobora kuba yarabyifuzaga. Yaratambutse aza nsanga aransuhuza. We uraho neza? Njyewe yego turaho. We ngusigaye ubana na Billy? Njyewe yego. We Imana ishimwe, ahari we ingeso zizagabanyuka. Nizere kutameze nkawe, utuje, kutaba hano ngo mukuze ingeso. Naracecetse sinagira icyo musubiza. Ashyira isakoshi ye yari afite ku meza atangira gushyira ibintu ku murongo. Sinzi uko yagiye hirya gato mu gikari. Billy aza yihuta ambwira buhoro, Billy songa, uriya ni sister wanjye. Ewana ndamuhabuka bya hatari. Buriya agiye kumbaza ibibazo byinshi kandi njyewe simbona se ahubwo yitonda. Billy yitonda iki? Buriya agiye kumbaza guza ibibazo, ambaza icyo amafaranga nayamajije, ambaza impamvu ntaguze ibyo yansabye. Ndumva mbihiwe kabisa. Ese ubundi abazajya hehe ko yashatse umugabo? Njyewe niba ari mushiki wawe se, nyine wumva hano atari iwabo, agomba kuza wa mugani akanareba uko ibintu byifashe. Billy reka nagende. Njyewe ariko se ingeso zawe yavugaga ni izihe? Ni nziza cyangwa? Billy umva nawe ra, uko ubizi hari uhangayikira ingeso nziza? Ni bya bindi byanjye nyine byo kwikundira agacupa n'abakobwa, kandi biriya bigomba kubaho mu busore bwanjye. We rero abifata nk'ingeso mbi. Njyewe n'ubundi ariko Billy nako naza ndamubwiza ukuri, ajya kureba ibyiwe. Ntabwo ndi umwana we acunga nk'ipine y'imodoka ye. Njyewe oya Billy, ahubwo tuza, kuko kugira amahirwe yo kugira umuntu ukureberera ntako bisa. Billy wa mugani. Mushiki we yaragarutse akomeza kubaza byinshi. Billy ntiyahatinze, yahise agenda. Tumugeza ku modoka turamusezera. Nijoro nakomeje gutekereza ku magambo Billy yari yambwiye. Ubwo nishimaga imbere ye, nkomeza kwibaza niba kumbwira ko Teta atari mwiza kuri njye byaba bifite agaciro, ariko umutima wanjye uranangira wanga kubyakira. Nongeye gutekereza kandi ku muryango wanjye, nkomeza gushaka inzira zose nacamo ngo nsimbukireyo mbasuhuze, nduhuke guhangayikira za nzozi narose zankuye umutima. Agatotsi kansamiye hejuru ndasinzira. Nongeye gukanguka mu gitondo kare, nditegura nerekeza ku kazi. Gusa mu nzira naguze simcard nyishyira muri telefoni njya ku murongo. Uwo munsi nabonye abakiriya benshi, ndetse ni nabwo bwa mbere nakoresheje ya telefone. Uwo nahamagaye bwa mbere nta wundi yari Teta. Naramuhamagaye anzanira amafaranga kuko yaranshiranye, ndetse agumaho amfasha muri byose. Abakiriya bagabanutse n'ubundi bugorobye, kandi amafaranga nari mfite ntabwo nari nemerewe kuyararana nk'uko bari babinsabye. Nagombaga kuyajyana kuri banki. Yaramperekeje turajyana. Duhagaze imbere ya banki, Teta songa sha uyu munsi wakoze pe, ndizera ko agahimbaza musiki kazaba ari kenshi. Njyewe nta mahirwe nagize, ubundi ntibyajyaga bibaho, ahubwo mbabarire nagukereje. Teta
oya ntabwo wankereje n'ubundi ahubwo mperekeza niba ntakubangamiye. Njyewe urumva nakwitesha ayo mahirwe se? Tugende nta kibazo. Twateranye intambwe tugenda tuganira, byari ishema kuri njyewe kujyana na Teta aho abatubonaga bamwe bahindukiraga. Teta yari umukobwa mwiza bidasubirwaho, akarusho kakaba umutima we. Tukigenda Teta yarikanze nibaza ikibaye. Teta: yeee, uzi ko nari nibagiwe? Njyewe: wibagiwe iki Teta? Teta: nari nibagiwe ko nta muntu uri mu rugo. Njyewe: nari ngize ngo ahubwo ni ikindi kintu gikomeye gitumye wikanga, naho niba ari ibyo ntacyo tube dutembera mu gihe tugitegereje ko bataha. Teta: ushaka kuntembereza se? Ntacyo ubwo ugiye kungurira kaje nabyumvise. Haha. Njyewe: hari ikibazo se? Wowe njyana aho bakuzi badukope, nzishyura nahembwe kandi nari narabiteguye. Namubwiye ibyo kuko nimugoroba Billy yari yabimbwiyeho ubwo yambwiraga ko kuba Teta yarantoye mu bandi ntacyo muhaye ngomba kuzakimuha nahembwe aya mbere. Teta: tugende nta kibazo, nkwereka aho banzi bagukope, nizere ko nta kwitangira, ndafata icyo nshoboye. Njyewe: nta kibazo rwose, umushahara wanjye se ko nawe uwuzi. Twasekeye icyarimwe dukomeza kugenda tuganira. Twageze ahantu hamwe ahita ambwira: Teta, hano naho ni heza, haratuje, reka bariho twigira. Twinjiye ahantu hakaga amatara meza, dukomeza inyuma duhinguka ahantu hari intebe ebyiri n'ameza hateguye. Twakirwa n'umusore wari wambaye imyenda y'akazi. Ahita avuga: we, karibu bose na mabuja we, murisanga cyane hano, ubu habaye iwanyu, mugubwe neza. Twese twasekeye rimwe, ntangira kwibaza icyo ndi bufate ako kanya. Teta ahita abwira wa musore: Teta, banza wakire uyu, njyewe urangiraho nyuma nta kibazo. We, tubakiriza iki boss? Njyewe: nzanira soda nta kibazo, iyo ubonye yose ikonje. Teta: none se agasembuye wakavuyeho? Utambwira ko wanze kunywa kubera njyewe? Njyewe: urebye nyine buriya akabyeri se, reka ndeke kukubeshya pe, ni ukubera wowe. Teta: oya Songa, wikwanga kukanywa kubera njyewe, kuba narakubwiye kuriya kwari ukugira ngo ubutaha ujye umenya aho ugarukira. Inywere rwose pe, nta kibazo. Ako kanya nahise mpindukira. Njyewe: yizana ikonje vuba vuba, iyo umuntu ayitegereje igatinda ushobora kuza usanga yarabiranye. Uwo musore yahise agenda yiruka, dusigara duseka. Teta: none se ko agiye utamubwiye iyo ushaka? Njyewe: nanjye ndore. Twese turaseka. Hashize akanya katari gato dutegereje, tumubona atembera ashyize amaboko inyuma, ntacyo yitayeho, turumirwa. Teta: ariko uriya musore ubanza tuzuye. Njyewe: nibyo nanjye nari ngiye kukubwira, buriya nta kantu kadafunze neza mu mutwe we. Teta: reka nze nihamagarire uriya bari we utwakira. Bamaze kutwakira twakumanyije ibirahuri, nkubita ku munwa. Nakuyeho mbona Teta anyitegereza, aramwenyura, abona gusoma, aratereka. Teta: erega tukaba dupanze gusohoka tutabiteganyije, ese ubundi Songa, mu buzima ni hehe wasohokeye ukumva urishimye ukaba n'ubu wumva ushaka kuzasubirayo? Muri ako kanya naratuje nitegereza Teta, kari ko kanya keza ko kumubwira ibyanjye byose. Njyewe yahaye ikiganza atanze. Nigije intebe imbere, maze nshinga amaboko ku meza, maze nshira amanga, ntangira kumubwira: Teta, uyu niwo mwanya mwiza mbonye, ni amahirwe ngiriwe nawe yo gufungura umutima wanjye maze nkakwibwira wese. Nizere ko uranyumva nk'uko wanyumvise njyenyine muri rwa ruvunganzoka ubwo nasakuzaga cyane mvuga ngo bampe inzira ngera imbere. Teta yikije umutima maze atera inkingi itama, nako yitangira itama. Teta: ndakumva Songa, ngaho mbwira. Njyewe: Teta, navutse batema amasaka, impengeri naziriye ndi mu nda, navutse ndi umwana wa kabiri nyuma ya mushiki wanjye witwa Mwiza. Nkivuga ako kanya nakubise amaso umuntu ndamumenya,
Nakubise amaso wa musore wansabye akomeje ko ashaka guhura na Teta Bubi na Bwiza. Twahuje amaso ahita mbona aramenya, aramwenyura aza dusanga. We, ese ni wowe? Araseka. Na hano usubye uhamenya? Yaradusuhuje atega amaboko. We, haguruka umpobere disi. Ni ukuri haguruka umpobere wimpereza ikiganza, ibyo babyita gukora umuntu imbagara. Tita koko yarahagurutse aramuhobera, ahita ahamagara wa musore w'umuseriveri twatumye imbere akibagirwa, aza yiruka akihagera. We, ye baba we, nabyibagiwe. Ibyo mwantumye nabyibagiwe, ariko ntacyo muzi kuntuma ibyo kurya. Akabenzi niko nikundira, wenda turagasangira. Twasekeye rimwe, wa musore wari utuvundiye nako abatwiyunzeho, atuma intebe, ibyo kunywa no kurya byinshi bizira rimwe. Umutima nari nafunguriye Teta nongera kuwufunga. Yatangiye kuganira aseka, bigaragara ko yari yishimye cyane bitavugwa. Ahita abwira Teta, we, nitwa Clever, uyu musore turaziranye, ngira ngo ahari yaba yarakumbwiyeho. Teta, akumbwiraho? We, none se ntabwo yakubwiye ko hari umuntu wifuza ko mubonana? Uwo muntu ni njyewe rwose. Teta, Songa, ibyo avuga nibyo? Njyewe nyine, urumva ibyo avuga nibyo, nuko ahubwo nako. Teta, ntibishoboka. Utambwira ko wari ufitanye gahunda nawe ukaba wabimpisha? Njyewe, oya, nta gahunda twari dufitanye nawe, nguyu wamubaza. Gusa yari yakuntumyeho nk'uko abikubwiye. Nari nzi ko ndabikubwira, none asanze ubutumwa butarakugeraho. We, noneho ahubwo birikoze, byaba byiza cyane kuri njye mbimwibwiriye. Ahubwo se bro, waduhaye umwanya ukaba ugiye nko kwiyicarira kuri kontwari nkaganira n'uyu mwana wuje ubwuzu, ko hari icyo nshaka kumubwira turi twenyine? Hashize akanya gato mbitekerezaho. Burya iyo umuntu agusabye kuba ugiye ku ruhande, ntuhatiriza ngo ubangame, haba hari impamvu abigusabye, kandi impamvu ingana uruhu. Mu gihe nari ngiye guhaguruka, Teta yahise avuga. Teta, none se kuko uragiye Songa? Njyewe, reka mbaho umwanya nk'uko mbisabwe, nta kibazo. Ubwo narangiza kukubwira icyo yifuzaga kukubwira murampamagara. Wa musore yavuze aseka yishimye. We, araseka. Kuri kontwari ntugire icyo ubura, fagitire ndayishyura, kandi ntumpe fagitire inanutse, umpe ibyibushye. Icyo yari ashatse kuvuga naracyumvise, mbasigaho nigira kuri kontwari ndicara, mfata rimwe ndigunga. Aho nari nicaye natangiye kwitegereza ibyo nabonaga imbere yanjye. Abasore n'abakobwa bari bizihiwe, yewe bakubita umunyerezo, bazenguruka mu kazi keza kayunguruye. Nabonye neza ibyishimo by'abahiriwe no kubona ibisabwa byose ngo babe bari aho hantu. Nongera kwifuza, nongeye kwibaza niba hari igihe kizagera nanjye nkisanga muri ibyo byishimo, gusa nkabona biri kure. Gusa nkumva ko umunsi umwe nanjye bizangeraho, ko n'ubundi aho narindi ntabwo numvaga ko nzahagera. Hashize nk'isaha nagiye kubona mbona Teta ampingutseho, kuko nari nicaye kuri za ntebe ndende zo kuri kontwari. Ndunama aranyongorera. Teta, Songa, twigendere. Yewe, none se bigenze bite? Twigendere yewe, ahubwo bwira uwo musore uri muri kontwari ko barakwishyurira nta kibazo. Muri ako kanya Clever yahise ahingukaho, abwira umusore wari muri kontwari. Clever, boss, nangahe se uyu musore yakoresheje agotomera? We, ni icupa rimwe yafashe boss, ni 1,000 cyonyine. Clever, yampaye inka rimwe gusa kweli? Ewana, banza ubusanzwe uri umurokore tu, nako ntabwo unywa uri kubyiga. Ubwo se azamenya ryari uko bafata ku mano? Reka nkwishyure. Njyewe, seka, ibyo byo ntabwo ubeshye. Uramvuze wese, uriya hari umuntu wambwiye ko hari aho ngomba kugarukira. None se nizere ko tugiye? Teta, tugende Songa, tugende bwije. Twarasohotse tugeze hanze. Teta ahita asezera Clever. Teta, baye kandi wakoze cyane. Clever yahise afata mu bitugu Teta aramubwira.
Claver. None se waretse nkabageza mwese aho mujya ko mfite imodoka nta mpamvu yo kurushya ibirenge byawe byiza cyangwa ngo umusore ahengamishe inkweto ze atsindagira umuhanda. Teta: oya urakoze, none se ko dushimye wadutwara uyu munsi n'ejo wagaruka, reka turijyana nta kibazo turabimenyereye. Claver: ajya nta kundi nabigenza, nabonye uri umutingingwa, nabere nabonye umukobwa wihagararaho kuva ku ntangiriro kugeza ku iherezo, nta kundi nyine, ubwo Imana nibishaka tuzasubira. Twasezeye Claver dufata umuhanda, turenze nka metero 200, Teta yahise asobeka akaboko mu kanjye, numva ubushagarira bunyuzuye mu mubiri, maze ahita amwenyura arambwira: Teta, Songa, uriya musore bitebye. Natunguwe, nasetse, mbese ntabwo wabyumva, umuntu akubona bwa mbere akavuga amagambo angana kuriya. Ese buriya aho yumvaga nakwemera gute ibyo yambwiraga? Ngewe umbabarire, natunguwe, ahubwo se turyanye ideni ryangahe ngo numve ko rizahura n'umushahara wanjye? Niba bagukopye kandi nemeye ko ari njye uzishyura, ngomba kwihagararaho n'abansanze nkabishyurira, kuko rwose uriya musore nari muzi. Teta: oya nta kibazo Songa, ngewe rwose ntabwo nari nzi ko uriya musore duhurira hariya ngo mbe nabiguhisha, gusa ibyo yakubwiye nibyo yari yakuntumyeho. Teta: yabimbwiye kandi nkeka ko uko nkuzi n'ubundi wari kubimbwira ko ngo yambonye umunsi umwe akanyishimira, ngo yahise ankunda none ngo yifuje kubimbwira. Ngewe: aha, ibyo byo narabibonye, igihe yamaze gukurikiza amaso nari mpibereye naramubonye, ahubwo se kubona umuntu no kumukunda buriya bihurira hehe? Teta: si nk'ibyo byose se? Mba nasetse ngewe, mba nagiye hasi, nanze kumusuzugura kuko bitaba muri kamere yanjye, ndamwubaha, ariko ni ukuri abasore muvoma hafi, iyo icyo mwifuza kitabaye, aha, ngewe ndumva bitaye byoroshye, ahubwo se muri make yakubwiye iki? Teta: yambwiye ngo nyine yarambonye aranyishimira, arankunda, nyine bya bindi byanyu abasore mwese mubanza kuvuga mushaka ko tubitaho uko mubyifuza, bikatugora kureba mu ndiba z'umutima wanyu ngo tumenye ukuri kwanyu. Ngewe: Teta, kuri kubivuga nk'uwabisuzuguye, ndumva neza ko ibyo yavuze byose yacurangiye abahetsi, kandi wasanga nyamara ari ukuri kwe. Erega si ikosa kubona umuntu ukamwishimira bikagusunikira kumukunda. Teta: ndabyumva Songa, ariko ntabwo ariko ngewe nkunda gufata ibintu, nta nubwo twagiye hariya niteze kumva biriya, uzi ko aho mutubonera ariho mudufatira, bizamuzindure n'undi munsi. Ngewe: aha. Twakomeje kugenda, nisanga tugeze ku muryango w'igipangu. Teta ahita ambwira: Teta, uzi ko twakomeje kuganira simenye ko twahageze, hano niho mu rugo, ni karibu Songa. Ngewe: ubu se nagusura muri aya masaha Teta? Reka nzaze habona, nta cyubahiro cyaba kirimo. Teta: oya Songa, icyubahiro iwacu ntabwo ari cyo dushyira imbere, kuko twese turiho, kandi hari ubwo kenshi twisanga tubayeho mu buzima bumwe, cyangwa ubwo tuzabaho mu buteye amatsiko buri imbere. None se ko wakomeje kumba hafi ukambwira ko turi kumwe mu gihe nari kuba ningenyine ntegereje abavandimwe banjye, kuki tutajyana niba koko wubaha ko wampaye umwanya wawe, kuko hari icyo tuziranyeho batazi? Nakwishimira ko bakumenya. Muri ako kanya kuko umutima wanjye narawikije, ntabwo nari kwitesha ayo mahirwe agira bake mu buzima. Nongeye nanone kubona Teta wa nyawe, mbona umuryango w'igipangu arawufunguye, turinjira, tugera ku muryango waho nahawe karibu, ngakubita amaso abakobwa babiri bari bicaye mu ntebe nziza bareba televiziyo. Nakuyemo inkweto nk'uko Teta yabikoze, arabasuhuza aricara, ndatambuka ndabasuhuza nanjye ndicara, mpanga amaso ibyo abandi barebaga. Bari bari kureba filime nabonye nkabona yari umubyeyi wari wicaye arira, yitegereza ifoto tutabashaga kubona neza,
agaragiwe n'urubyaro rumufashe mu mugongo, iruhande rwabo bakikijwe n'ibishingwe, amashara n'ibindi. Byari bibabaje, bari basumbirijwe no kuba mu buzima bubi. Uko twakomezaga kureba iyo filime, Teta yahise avuga cyane. Teta: ariko mbega mwebwe, nta nubwo mwabonye ko nzanye n'umushyitsi? Kandi ubwo televiziyo nayifunga mukabona ko mwitwaye nabi, ntimwubaha umushyitsi. Umwe muri ba bakobwa nari namenye ko byanga byanoga ari abavandimwe be bibanira yahise avuga: we oya sha, reka turebane iyi filime n'umushyitsi wawe, nawe twayimutura kandi nawe icara urebe. Teta: aha. Twakomeje kureba filime, wa mubyeyi wari ugaragiwe n'abana be ararira, yasaga naho abasezera. Muri ako kanya Teta n'abavandimwe be batangira kurira. Nabuze uko mbyifatamo, buri uwo mfata buri uwo ndeka, mba nk'ikinya. Hashize akanya katari gato Teta ahita ahaguruka amfata akaboko. Teta: Songa, ngwino twigendere, ndabona batakwitayeho, umbabarire, ni ubwa mbere nsebye, nanjye nzabishyura. Twasohotse, abavandimwe ba Teta bamuhamagara, ariko arabihorera, akomeza kumfata. Twambara inkweto turasohoka, tugeze inyuma y'igipangu asoka amarira, ndamwiyegamiza. Nyuma y'akanya katari gato nanone Teta yaratuje, maze ambwirana ikiniga, ari nako yihanagura amarira. Teta: Songa, umbabarire, reka tuzasubire ejo, kandi wakoze cyane, Imana ikurinde, reka nkureke ugende. Nagize ngo mvuge, Teta ansoma ku itama, ahindukira vuba, yinjira iwabo arakinga. Nyuma y'umwanya ntibuka neza, nibwo nikanze mbona itoroshi mu maso, numva umuntu w'umugabo avugaga n'ijwi riremereye ambwira ngo zana ibyangombwa byawe. We, ibyangombwa byawe ndabishaka hejuru? Umwanya umaze uhagaze aha, birashoboka ko hari icyo ugambiriye kuri uyu muryango. Nakinze ikiganza mu gahanga, mbona uwo mugabo ari kumwe n'abandi bari bambaye imyenda isa, menya neza ko ari abashinzwe umutekano, ari nako bamfata amaboko. Njyewe ariko sibi n'iki koko? Nta mugambi mubi mfite, mutwaze buke, mwimfata nk'igisambo cyangwa inzererezi. We, ibyo si bikwanditse ku gahanga? Mumufate mumukomeze, ahubwo iby'ijoro turabizi, ni ku kazi kacu. Nahise nkura mu mufuka, nkuramo ikofi. Wa mugabo wari ubakuriye muhereza indangamuntu yanjye, amaze kuyitegereza no kundeba neza arayinsubiza, arambwira: we, ko wakomeje guhagarara hano urahakora iki? Njyewe nari mvuye gusura abantu babamo hano, mpagarara hano ntegereje ko nabona moto izamuka nkayitega. We, ubu se uribwira ko hano wahabona moto? Hano nta moto zijya zihazamuka. Niba ushaka gutega moto, zamuka n'amaguru urayibonera ku muhanda. Njyewe: sawa, murakoze kumfasha. Nazamutse ubwo nerekeza ku muhanda, ntihari kure cyane. Nahise ngerayo, mpagarika moto, ndayurira, mfata umuhanda. Nageze kwa Billy ku muryango w'igipangu, ndebye ku isaha nsanga ni 5:30 z'ijoro. Moto imaze kugenda, narakinguye ndinjira, nkomeza ku muryango wo kuri salo, ndakomanga. Bibaye ubugira gatatu, urugi rurakinguka. Njyewe: Billy, bite se? Billy: bite ahubwo wowe? Mbivuga ndumva umuhumuro usa n'uw'inzoga ukuntu. Naketse ko wanyibese ukajya mu kabari. Njyewe: bro, uzi ukuntu byagenze se? Billy: ubwo ugiye kumbeshya ngo ni umuntu wakujyanye nakugurira kandi? Njyewe: wabimenye kabisa. Nuko byagenze, reka ningire twicare nkubwire neza ukuntu byagenze. Ako kanya twarinjiye twicara mu ntebe. Billy: Songa, nabanye naberega, ntiwigore umbeshya. Abajama nkamwe bayarya buturi turabazi, ariko nta kiyubana n'umuntu uramumenya. Njyewe: nyumva ngusobanurira ukuntu byagenze Billy. Billy: unsobanurira iki se kandi warangije kunsogongeza? Reka njye no kwiryamira, urigaragaje. Billy yagize ngo haguruke. Njyewe: bro, waretse no gusobanurira nk'umusore mugenzi wanjye tubana ko ntaho nagukinga, kandi ko nta kosa nakoze ryatuma mfata ukundi.
niyo ryaba rihari ko umuntu yakosora. Billy: wigaragaje bro, iyaba wari uzi ukuntu biryana umuntu yatashye aguhagiraho agataha n'amajoro nk'aho ari iwe, cyangwa uragira ngo nkwibutse ko ngucumbikiye? Muri ako kanya Billy yambwiye atyo, nongera kwitsa umutima ca bugufi. Mu gihe nari ngiye kugira icyo mubwira, yahise ahaguruka aragenda yinjira mu cyumba cye akubitaho urugi. Amaze kugenda nakomeje guceceka, mbunza imitima, ubwenge bwanjye mbusubiza inyuma, ntekereza ku magambo Billy yari amaze kumbwira. Umutimanama wanjye utangira kungira inama, gusa mbura umwanzuro. Mu kuryama nongeye kwitekerereza Teta w'amateka, nibutse umunsi wacu ukuntu wagenze. Ngeze ku kuntu nakira amarira iwabo, ntangira kubyibazaho kubera filime nasanze bareba. Ntabwo namenye igihe agatotsi kantwariye. Nongeye gukanguka mu gitondo nditunganya. Mu gihe nari ndangije narasohotse mpurira na Billy muri salo. Ahita ambwira: Billy bro, none se ko nta mafaranga mfite yo guhaha uyu munsi turabaho dute? Ijijisho ubikore, dore mba nakwihoreye ngo ndebe ko nk'umuntu mukuru hari icyo wakwibwira ngaheba. Muri ako kanya namenye neza ko ibyo Billy yansezeranyije umunsi ntangira kubiwe bishobora kuba byarahindutse. Nasubiye mu kahise nibuka ansomera byose, gusa nanga kubimubazaho, ahubwo mpita mubwira njyewe: nubwo tutarahembwa ariko ntabwo nabura yo guhaha, reka nzi ndebe ko hari. Narebye mu ikofi. Ako kanya Billy ahita yikoreramo akuramo inoti ya 5 muri yandi wa musore Clever wari warakuruwe n'uburanga bwa Teta yari yarampaye. Billy: ngo ntabwo murahembwa kandi mbona ufite amafaranga? Nawe watoraguye se? Ariko umuntu w'umusore abingona neza akanga gusangira ubuzima n'abandi. Ubu naha nimugoroba uza nsogongeza. Njyewe: ariko nyamara wanyumva nkakubwira uko byagenze bro. Rwose ntabwo nakwibese ngo niyakire njyenyine, kandi nzi ko nawe ukwiye no gushimirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mbese narindi kumwe na Teta nimugoroba. Billy: ngo Teta? Njyewe: ubwo nyine twari turangije akazi. Teta amerekeza kubitsa amafaranga y'abandi. Tugezeyo rero ambwira ko iwabo nta muntu uriyo, kandi abavandimwe be batwaye urufunguzo. Nibwo twahise tujya ahantu ngo tubategereze. Yari yanyemereye ko ari uranyishyurira icyo kunywa no kurya, nuko nyuma twabonye umuterankunga akabyishyura byose. Billy: tubireke wangu, ntabwo wararutekereza icyo urambeshya ijoro ryose ngo ukibure. Ni uburenganzira bwawe, amafaranga uba wayakoreye wenyine n'imbaraga zawe. Wa mugani ugomba no kuyarya wenyine ntacyo witayeho. Billy yahise acaho, nkomeza guhagarara aho numiwe. Hashize akanya nta kindi nari gukora uretse gufata inzira nkagenda. Mu nzira uko nateraga intambwe ni nako natekerezaga byinshi. Ndinda ngera ku kazi, ndakingura ndagatangira. Igihe ntabaga mfite abakiriya nitekerezagaho, nkongera kwibuka umuryango wanjye kuri iyo saha utaruza aho ndi, nkibaza za nzozi narose, nkongera kwicwa n'agahinda. Nakomeje kwibaza uko nzabigenza ngo mbone uruhushya n'amafaranga byo kujya kubasura. Nkomeza kwibaza inzira bizanyuramo, ariko ngarukira hafi. Buri udafite ububasha urategereza. Nakomeje akazi. Mu masaha ya nimugoroba nibwo nakinze ngo ntahe, nongeye kwibuka ko hagati yanjye na Billy harimo agatotsi. Ndikandagira ntangira kugenda nseta ibirenge. Mu ntera nto ngeze ku muryango ugana kwa Billy aho natahaga, nikanze mbonye umuntu wegamye. Mu kureba neza yari umukobwa. Nigiye imbere mu kumugeraho, natunguwe no gusanga ari Belinda. Ndikanga duhuza amaso. Hashize nk'umunota wose turebana. Nahise mucaho ngo ninjire, ariko ahita mpamagara: Belinda, songa. Narahindukiye mubwira ntaca ku ruhande: njyewe, urampamagarira iki? Nako ninjyewe ubyishe byose. Ubundi kugutiza amatwi kwanjye ni ukuguha amahirwe yo kongera gukomeretsa inkovu wanteye.
nako reka nigendere. Belinda: Songa, ni ukuri mfasha ndakwinginze umbwirire Billy ampa umwanya byibura muto musezere kuko atazongera kumbona ukundi. Njyewe: none se wowe wakwinjiye ukamwibwirira ko umuryango ukinguye? Belinda: oya ntabwo nakinisha kongera kwinjira, yarankuye n'iyo kotsa. Njyewe: none se niba yaguhakaniye nyine watashye? Belinda: Songa, basi umumbwirire ngo ibyo yankoze ntabwo nzabyibagirwa. Uti Belinda kugukunda by'ukuri akaryarya abandi nuko yumvise abandi bavuga ngo mu rukundo ubagarira yose kuko uba utazi rizera n'irizarumba. Uti Belinda yakwishingikirijeho azi ko uri ubwegamo buzamurinda kugwa mu manga, none yahanutse atagira gitangira kugeza ubwo mfashe umwanzuro wo kuva mu rugo nkagenda, aho kugira ngo ababyeyi banjye mbabwire ko ntwite inda y'udashaka no kundeba mu maso. Songa, umumbwire uti ryargihimwa n'indyamirizi uzahura n'umukobwa utari njye, kandi uwo munsi uzababara ushenguka ushira, niyo yaba nta mutima ugira ntiwaba ukomeza uko. Njyewe: nta kindi wibagiwe ko igihe nari naguhaye kirangiye? Ako kanya Belinda yahise aturikararira maze ambwira buhoro cyane n'ikiniga cyinshi. Belinda: Songa, mbabarira ko byahise byose, umutima wanciriye urubanza, nari nzi ko ntawe tuzongera guhurira, ariko nabonye ko nibeshyaga isi yizengurutse. Umbabarire kandi ko naguteye igikomere kitazakira, gusa nanjye ntabwo yari njye. Njyewe: umwanya nari naguhaye urarangiye, ndabyumva utangiye gushaka kuzura kabuze, urumva wambwira gute se ukuntu ufite impamvu yaguteye kumpemukira bigeze hariya? Utangiye kwibuka byose kuko usumbirijwe? Tukiri aho, ako kanya hari uwakinguye umuryango, yari Billy. Ahita yiyamira cyane: Billy: uracyari hano? Buretse nzi. Ako kanya Belinda yahise ayabangira ingata. Billy agaruka afite umukoropesho. Muri ako kanya numvise ku mutima inkomanga, ninjira nsesurumeza nsita ibirenge, ari nako Billy akomeza kwitotomba. Billy: ese ubundi wowe wavuganaga iki n'iriya ndaye? Njyewe: cyahaye se ko nari ntashye akanyitambika ngo ashaka kukuntumaho. Billy: arakuntumaho iki se? Njyewe: ngo ni byinshi, ariko ngo harimo ko mutazongera kubonana, ngo banza agiye kuva iwabo bataramenya ko atwite inda, ibintu nk'ibyo. Billy: ni akazi ke, ibyo biramureba, nashaka aziyahura. Muri ako kanya nasuhuje umutima nk'umuntu, muri njye nongeye gutekereza ubuzima bubi Belinda yari atangiye, umuziranenge ndetse n'umuryango we, byose byavuye mu rukundo rw'agahararo benshi bishimira kubamo, nyamara bikarangira bicuje. Nakomeje gutegereza ko umwana wazaga guteka azana ibiryo, ariko ndaheba. Mu gihe nari ntangiye kubaza Billy uko byagenze, ahita ambwira: Njyewe: Kadogo, se noneho byagenze bite ko ntacyo kurya yateguye? Billy: harya nakubwiye uko byagenze bro? Njyewe: wapi? Billy: cyagiye ukimara kugenda bahise baza gutwara amafaranga y'umutekano n'ay'isuku, ya mafaranga yose wampaye mba ndayatanze, ubu ni ukurara nyine nta kundi. None se ko nanjye nakubiswe, abapangayi bose nta n'umwe uri kwishyura, buriya niyo mpamvu nakwitabaje, kandi rega biba bikwiye kubaho ni ugufatanya, ntabwo uri umwana. Akimbwira atyo noneho inzara nari niriranwe yikubye kane, mbura icyo nakora n'icyo nareka. Billy: cyakora niba hari andi mafaranga ufite haracyari kare, wasimbukira ku muhanda ukagura umuceri ugateka tukarya aho kuburara. Njyewe ntabwo nzi guteka, kuva navuka sinzi uko mu isafuriya iri kumbabura hasa. Natuje akanya katari gato, ndeba kubwirirwa ngo mburare mfite amaboko. Nta kundi nafashe envelope nerekeza ku muhanda, mpaha ibyo mpaha ndagaruka, mfatisha imbabura. Muri ayo masaha ntangira guteka,
ari nako ntekereza ku buzima nari ndimo iyo saha n'uwo munota aho bugana. Mwakoze cyane kudukurikira nshuti z'akadasohoka za Imbaduko TV. Aha niho dusoreje igice cya 6 cy'inkuru ndende ubuzima bwanjye, inkuru igizwe n'ibice 50 muzajya mukurikira kuri Imbaduko TV. Ndashimira cyane rero mwembi mwamaze gukanda subscribe muhita mubona buri gice uko tugishyizeho, nanabasaba mwebwe mudukurikira bucece mutarakanda subscribe ngo mwinjire mu muryango mugari wacu ko mukwiye kureba aho hasi hari akantu gatukura kanditsemo ijambo subscribe, mugakanda no kuri iyo nzogera kugira ngo ibindi bice byose uko twabibateguye bijye bihita bibageraho hatabayeho izindi mpamvu. Nimugire amahoro.